Muraho neza, ibi ni Ibirori TV. Intore Alexis, Intore Alexis mwene Kayanza, Kayanza ya Ribakare, Ribakare ya Rubabaza, Rubabaza nditunze, nditunze Maronko, Maronko ya Birikunzira, Birikunzira ya Gatara. Wewe mwene nde? Nyibwira tumenyane tunakundane. Fete tukandire subscribe. Urakoze cyane. Bwa mbere Perezida Paul Kagame yavuze ku kibazo cy'abakono. His Excellency Paul Kagame yagarutse ku kibazo cy'abakono. Tega amatwi nkubwire. Perezida Paul Kagame yasabye abavuga rikumvikana bo mu ntara y'Amajyaruguru ndetse n'iy'Uburengerazuba gukoresha imyanya bafite mu kuzana impinduka mu baturage, aho kubashora mu bikorwa bibi. Umukuru w'igihugu yabigarutseho kuri uyu wa gatanu tariki ya 25 Kanama, ubwo yaganiraga n'abavuga rikumvikana babarirwa muri 700 bo muri ziriya ntara zombi. Iki kiganiro cyabereye mu ishuri rya gisirikare riherereye i Nyakinama mu karere ka Musanze, kikaba kibanze ku bikorwa bibangamira ubumwe bw'Abanyarwanda biheruka kumvikana muri kariya gace, by'umwihariko umuhango wiswe wo kwimuka umutware w'abakono wabereye mu Kinigi kuwa 9 Nyakanga muri uyu mwaka. Perezida Paul Kagame wari uvuze bwa mbere kuri uriya muhango yagaragaje ko atumva ukuntu ikintu nka kiriya cyabayeho hakabura umuntu n'umwe ugikumira. His Excellency Paul Kagame yakomeje agira ati ko nyuma y'uriya muhango hakozwe icukumbura ryagaragaje imikorere mibi irimo kuba amasoko yose akomeye yaragendaga ahabwa umucuruzi Kazoza Justin wari wimitswe n'umutware w'abakono, kandi mu buryo butemewe n'amategeko. Yakomeje agira ati icukumbura ryagaragaje ibibazo bibi cyane by'amacakubiri muri aka gace. Hari n'abo twasanze amatsinda ashingiye ku kwironda yarigaruriye inzego z'ibanze z'ubuyobozi n'abayobozi batandukanye. Ni gute twageze hano? His Excellency Paul Kagame yakomeje yibaza, yigendera yibaza ni kuki twageze kuri uru rwego. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kimonyi muri Musanze, Mukasano Gaudence, yemereye umukuru w'igihugu koko ko ibi bibazo bihari. Yavuze ko nko mu murenge ayobora habarizwa amatsinda 20 ashingiye ku kwironda, akavuga ko aya matsinda afite imbaraga kurusha n'inzego z'ubuyobozi, ku buryo ibyo ubuyobozi buzanye abayagize batabyumva, bidashyirwa mu bikorwa muri rusange. Umuyobozi muri uriya murenge yakomeje agira ati dufite amatsinda afite imbaraga nk'abateme, abagarura, abadogo, abarahira n'abakunya. Abayobozi b'ibanze ntibashobora gukora ikintu atemeye cyangwa atemeje. Birasa naho bigaruriye inzego z'ibanze z'ubuyobozi. Perezida Kagame yibukije ko kwironda ari bibi cyane, yitsa cyane ku kuba nta muryango n'umwe mu Rwanda utaragizweho ingaruka na Jenoside yakorewe Abatutsi yakorewe n'amacakubiri. Yavuze ko Abanyarwanda bakeneye ubumwe hagati yabo mu rwego rwo kwigobotora ingaruka za Jenoside yakorewe Abatutsi muri Mata 1994, bityo ko kwironda nta mwanya bigifite mu gihugu. Umukuru w'igihugu kandi yibukije ko habayeho ubwitange bukomeye kugira ngo u Rwanda rube ruri aho ruri uyu munsi. Nibyo, nawe urabibona, ntacyo utabona nawe urabibona, ku buryo hari n'abamenewe amaraso kugira ngo u Rwanda rube ruri aha. Yavuze ko yiteguye guhangana n'uwo ari we wese uzabangamira ubumwe bw'Abanyarwanda bwagezweho habayeho kwiyuhura akuya no guhatana bikomeye. Perezida Kagame yavuze ko kandi n'abandi ibyo kwironda biri ntabwo azabihanganira, bagiye kubakoramo vuba na bwangu barebe ibyo ari byo. Baragira ibyago mbere yo kumamo ko agapfa kaburiwe n'impungu, barabyumve. Abayobozi batandukanye bo mu majyaruguru basabye imbabazi kubw'ibyabaye, bemeza ko ari umurengwe mbere yo kwizera Perezida Kagame cyangwa kumwizeza. Mbere yo kwizeza Perezida Kagame wa Repubulika ko bagiye kubihagurukira mu rwego rwo kwirinda ko byasubira. Byarangiye bemereye His Excellency Nyakubahwa Intore izirusha intambwe His Excellency Paul Kagame. Turagukunda, ntacyo udakora, ntacyo utabakorera. Ese kuki abantu badakomeje kumva? Ni imyumvire mibi, ariko kuko ashobora kuba ari umurengwe, ashobora kuba ari umurengwe, ariko ntabwo twabyihanganira. Buri munyarwanda ubibona ntabwo yakwihanganira kariya kaga. Bariya bantu bakomeje gukurura igisa n'amacakubiri. Ni kubera iki? Ibyo ntitubishaka, ntitubikeneye, niba bivemo. U Rwanda bavuze paradise, narwo rumaze kuba paradise. Byose bituruka kuri His Excellency Paul Kagame. Intore zirusha intambwe, nimufashe mukandi subscribe, munashimire His Excellency Paul Kagame. Ibi ni Ibirori TV, murakoze cyane, turabashima.